Ndabasuje cyane bakunzi ba channel Bumuntu 7 TV aho mugiye muri hose hagiye hatandukanye mu bihugu byo hirya no hino. Ndashimira cyane umuntu wamaze gukanda kuri subscribe. Imana iguhe umugisha n'iterambere ryiza mu mikorere yawe ya buri munsi. Nibutsa nawe utaragira ahantu kanda, reba kuri iryo bara ry'umutuku ryanditseho ijambo subscribe, ukandeho, ukande no kuri like, ukande no kukazogera, umanuke hepfo gato muri komenti utuganirize, uduhe inama, ibitekerezo, inyunganizi, turahari kukumva. Uzirikana neza yuko inama ushobora gutanga yafasha abantu benshi. Ukibuka no gukanda kukazogera, ugasharinga n'inshuti n'abavandimwe. Amazina yo muri kumwe ni Malaika Kami Kevin. Tukaba tugiye kuganira ku ijambo kurengera. Kurengera ni ukuvuga cyangwa gukorera ibintu mu buryo budakwiriye, ukabikabiriza cyangwa ukabyangiza. Bikunze kugaragara mu bintu byinshi bigiye bitandukanye, ariko hakaviramo kubangama ndetse no kubabaza abandi. Kurengera ahanini byiganza mu magambo dukoresha cyangwa mu mibanire yacu n'abandi. Niba uzi neza ko amagambo akuranga atari meza ku muntu runaka bitewe nuko umuzi, bitewe nuko uzi ko atabikunda, buriya si byiza kuba wabikoresha. Urugero, niba umuntu ari inshuti yawe cyangwa umuvandimwe wawe, mwaraganiriye, yarisanzuye arakuganiriza, mugirana inama, muhana ibitekerezo, ariko hari amagambo akoreshwa ntabe yamushimisha bitewe n'impamvu runaka, ubuzima yabayemo se, cyangwa se kuko we atayumva neza, cyangwa imvugo ukoresha we yumva ko zituma ugaragara ukundi kuntu bitewe n'agaciro ufite ku buzima bwe. Buriya si byiza ko ubutaha wazabivuga wigije nkana kandi yarabikubujije. Si byiza kwigiriza nkana ku muntu uzi neza ko hamuviramo kubabara cyangwa agahinda, kuko ahanini hari igihe biba ntabikubwire, ariko ugasanga ayo magambo akunze kugaragara mu gihe abantu bagiranye ibibazo. Niba uzi neza kugirana ikibazo na wa muntu, ukaba uzi aho imbaraga nkeya ze ziri, urahakoresha kugira ngo umubabaze, ntabwo bitanga umusaruro mwiza. Tureke n'ibyo ngibyo. Umuntu ushobora kuba ari umuvandimwe wawe cyangwa se umubyeyi wawe, mu gihe muri kuganira ntumenye ngo urakoresha ayahe magambo kuri aba bantu, yaba abantu musanganywe cyangwa mudasanganywe. Ujye wirinda gusohora amagambo menshi kubera ko ntabwo uzi neza uri mwaho igikomere afite, kandi urabizi neza ko amagambo ugiye gusohora utandukiriye n'ibyo bari bari kuvuga cyangwa utagakwiye kubisohora. Buriya ntabwo ari ibintu byiza. Niyo yaba ari umuvandimwe wawe, ujye uzirikana neza ko uko ushaka kwitwara umwe wese atari ko yakwitwara, ariko nujya ubasha kwisanisha na ba bandi, ukabasha kwitwara uko abandi bari kwitwara, ujye ugerageza ubikore. Burya si byiza gusohora amagambo yose wiboneye, yaba usebya umuntu cyangwa se umuserereza bisanzwe. Ujye ubanza umenye uyu muntu ni muntu ki, kuko burya nubwo umuntu mwaba muvukana, nubwo yaba ari impanga yawe, hari ibintu mutakwemeranyaho ijana ku rindi. Buriya rero biba byiza ushishoza ndetse no kwibaza mu magambo ugiye gukoresha. Yaba tureke n'amagambo mu mibanire yacu, hari ubwo usanga umuntu ni inshuti yawe cyangwa n'umuvandimwe wawe, mukorana mu kazi se, muhurira mu bintu byinshi bigiye bitandukanye, hari uko muziranyeho kwimbitse. Niba umuntu akugize inshuti cyangwa uri umuvandimwe we, si ngombwa ko umubanira nabi kuko umumenyereye, kuko umuzi, kuko iki wajya ukora akakwihanganira,
kuko wamutsitaraho akikomereza ntago ari byiza, kuko mu mutima we hari iyindi sura uzaba uri kumwambika, hari ukundi kuntu yagufataga kuzagenda kugabanuka cyangwa se kukwiyongera bitewe n'ikintu runaka nuko witwaye. Ujye ugerageza umenye uko ikintu gitwaramo nuko ukivugamo, kuko ntubuzi uwo muntu muri kumwe uwo ari we. Gerageze wubahe mugenzi wawe, agaciro aguha, niba koko ari umuntu wumva ko w'agaciro kuri wowe, gerageze wumve ibyo akubwira, irinde kubangama, irinde gukora ikintu wumva ko kuri wowe nawe ubwawe kigukorewe cyakubabaza. Ntabwo ari byiza, kuko niba yaraguhaye agaciro runaka cyangwa uramuzi cyangwa ntumuzi, ntiwemerewe kumukoresha ibyo ushaka byose mu gihe ubishakiye. Ntiwemerewe kutamwumva cyangwa wubahe icyo akubwiye, ngo uyu kuko ari mama ndamubwira ibyo nshaka byose, uyu kuko ari umuvandimwe wanjye ndamwitwara uko nshaka kose, uyu kuko ntamuzi duhuriye aha ndamwibwirishwa ibi, nshatse namukorera ibi, yangira gute se, twazahurira he? Ntabwo ari byiza. Buri muntu n'agaciro ke, menya uko ukwiye kwitwara, kuko ushobora gutakaza wa muntu yari w'akamaro kuri wowe, ariko ukamutakaza mu buryo wowe utabashije gusobanukirwa, ruzi ko ari ibintu bisanzwe, kuko yarakubwiye yakoze iki, yarananiwe, yararushye, cyangwa se ntiyanakubwiye, ariko ikintu kibangamura kimenya, bikaba byiza no kumenya kugikosora. Kandi no mu gihe cyagucitse ukagikora, ihutire gusaba imbabazi, wikwirara uvuge ngo ngo se ubu ngubu ngo nta kibazo ngo oya. Menya kugira umutima uca bugufi, kuko nutangira kwirara gutyo azabona ko ni hahandi ubikora wigize nkana. Kandi uzirikana neza ko nyine uwo muntu ufite ako kanya, bifate neza ko ntabwo uzi ko ejo bizagenda. Umubyeyi wawe ubona ako kanya, mufate neza, ntabwo uzi ko ejo bizagenda. Wowe uhari aka kanya, ifate neza, kuko ntabwo uzi uwo muntu ugiye gusesereza, uwo muntu ugiye kugira gute ejo uko bizagenda. Ahanini nabwo ikintu cyo kurengera ukagisanga mu ngo, ahanini ku bintu bigendanye no gutanga se, cyangwa mu buzima bw'umuntu bwite bwa buri munsi. Urugero tuvuge mu rugo rw'umuntu harimo umuryango uruzuye, umubyeyi w'umumama n'umupapa n'abana. Umumama afite umutima wo gutanga. Mu nzu bakoze uko umunsi uri bwire, wenda bafite ikiro cy'umuceri, umugabo agiye mu kazi se, cyangwa se nyine ubuzima bwabo uko bupanze nuko nguko. Haje umuntu ari gusaba, kubera wa mutima wa mubyeyi aravuze oya, sinabona ukuntu ngabanyaho wa muceri, reka nta kibazo nemere nkimuhe, buriya ntegereze ibindi biraza. Ufite abana bagomba kurya, umugabo araza kurya, ndetse nawe ubwo ukeneye kurya. Erega nubwo yaba abo bose badahari ari we ku giti cyawe, nyuma yo gutanga cya kintu urakenera kurya. Aho hantu uraba utanze utekereje. Ese niba wa muntu uje kugusaba ugafata cya kiro cy'umuceri ukagitanga, tureke no kuvuga ngo ni umumama n'umupapa ari mu rugo, umugore we adahari akagitanga, cyangwa se abana be aribo bahari bakabitanga. Utekereza neza ko muri ba bantu mubana utawubabangamiye, utawubababaje. Niba baza bazi ko baje kurya hari ibiryo, kavuga ngo hari umuntu waje gutya ashonje ndakimuha, ese kubera iki ibintu byose utabigiramo ubwenge? Tuvuge ngo uwo mubana, uwo mwashakanye se, cyangwa umwana wawe, cyangwa indi nshuti yawe iri hanze runaka, umuvandimwe wawe se, ibintu nk'ibyo. Umuntu aguhaye impano runaka, aho kuyikoresha icyo ayiguhereye urayigurishije cyangwa urayitanze, ntabwo urayigurishije ugihaye abantu runaka, we yifuje kuyikubonamo. Tujye ku ruhande rw'abashakanye, ajya kubaza se cya kintu kiri, unyihanganire, nagihaye mama, nagihaye mama wacu, nagihaye masenge. Ibyo ibintu byose kubikora, ushobora gukora ikintu cyiza ariko wakirenzaho kikaba kibi, kandi kikakuzanira umuvumo aho kuguhesha umugisha. Niba koko uwo muntu aje kugusaba ashonje, watetse ukamubwira ati buba wihanganye, ukamugaburira, ugakora kuri wa muceri ukamugaburira, n'abana bawe bakarya, n'umuryango wawe ukarya. Ese wa mugore wawe nataha cyangwa wa mugabo wawe nataha, ba bana bawe nibataha, bakugayira yuko wa muntu wamugaburiye? Aho ntabwo babikugayira. Ariko mu gihe watanze cya kintu cyose, abo bashaka kukubonamo ikindi kintu ndetse bikababaza.
bikababaza cyane, aho ugenda urushaho gutakarizwa icyizere mu bintu wowe witaga ko ari ikintu cyiza kandi ari kibi kukuzaho. Rero gerageza wirinde, menya uko ibintu byose bitwaramo mu bintu ugiye gukora. Niba ugiye gukorera ikintu cy'umugisha bitewe n'imyemerere yawe n'idini ryawe se, menya uko ugiye kugitwa, wirengera ujye kuvuga ngo niba ngo aha n'aha bavuze ngo bitanze iki n'iki, reka ngurishe icyo mu nzu kugira ngo nanjye nitange nk'abandi. Ubu ntiwemeranyijwe n'uwo mubana, icyo kintu ukigurisha wenda nicyo cy'agaciro mwari mufite, nicyo cyabatungaga, nicyo cyababeshagaho, ugiye gutandukira ngo kugira ngo ugaragare ukundi kuntu, ntabwo ari byiza. Cyangwa se tureke n'ibyo, ukagikora kugira ngo use neza, wambare neza nk'ababyeyi bandi muhura, wambare neza nk'abapapa bandi muhura. Umwana asafashe ikintu utubwe ntabwo uri umwana uzi ubwenge, uri mukuru, ugiye gufata ikintu muri famiye iwanyu urakibye kugira ngo use neza nk'urubyiruko rundi rugenzi wawe, ntabwo ari byiza. Ushobora gukora ikintu uzi ko ari cyiza ariko kikakubera kibi cyane. Si byiza rero, menya uko ukwiye kwitwara mu bintu, mu mibanire yawe. Ntabwo uwo mubana ari aho ari igipupe, ntabwo uwo mubana ari aho abana bawe ku buryo utabagisha inama utareba ikintu gikwiye. Si byiza rero kubangama, gerageza ukore cya kintu ugomba gukora, ugikore neza, nubwo utagikorera igihe ariko utuze ugikore neza wacyumvikanyeho n'abandi. Ntufite uburenganzira bwo kuba wabangamira mugenzi wawe. Niba ari umuntu runaka, niyo waba waramukoye bingana iki, nubwo yaba ari umugabo wawe mufitanye abana 10 cyangwa bangahe, menya ko isaha n'isaha umuntu imbere yawe uwo ari we wese ari uwo kubahwa. Ntabwo ufite gufata ikintu cy'umuntu ngo reka nkitize kanaka, reka nkijugunye aha nawe uriya se ko naribi. Wamusanga mu bantu ukamwibwirisha ibintu ushaka, ukaba wamukubita uko ubishaka, ukaba wakora ikintu muri make ngo nuko ari umuntu wawe cyangwa nuko ari umuntu uzi, cyangwa se nuko ari n'umuntu utazi, uvuga muri ako kanya ko nta n'ahantu muzahurira, nta n'ahantu yagukura. Si byiza. Menya ko umuntu wese mu kanya muhuriyemo ari uw'agaciro. Ugire uko witwara ku kintu cyawe icyo ari cyo cyose, mu magambo uvuga, mu bikorwa byawe. Ujye ukora nk'uwikorera, ujye ukora nk'aho ako kanya uri kubikorera ubu, nawe ejo hari undi uzabigukorera. Biba byiza kurushaho. Umenye kubaha umuryango wawe, umenye kuwubahisha, umenye kurinda iby'urugo rwawe, umenye kubisigasira, kandi umenye ko ufasha abantu bagusanze cyangwa ukwiye kubakiramo. Apana ibintu byo kuvuga ngo iki ninyikora nta kibazo, ndi gukorera umugisha, nyamara ukaza kubona ukuzaniye umuvumo. Biba byiza cyane kuzirikana neza ko ako gaciro uri guhabwa ejo ushobora kukabura, cyangwa uwo muntu uri kubona ejo ushobora kumubura cyangwa akagenda. Ujye ukunda umuntu cyangwa ufata umuntu, usigasira ikintu, cyangwa nyine uce bugufi nkaho ari bwo bwa nyuma. Wumve ko buri kimwe cyose umunsi wawe uzajya ugerageza ukagenda neza, uvuga ngo ku buryo habaye n'iki, nakumva ko nta kintu nagombaga gukora ntakoze. Kandi mu gihe habayeho ikosa, ugira umutima wo guca bugufi. Ntukajye uhora wumva ko uri umwere. Biba nko guhora imbere y'Imana usenga. Nta gihe wumva ko imbere y'Imana uri umwere. Mu gihe wahutindanye n'abantu runaka, ntabwo wabura akantu ukoze. Kugira umutima uhora uca bugufi, umva ko ukwiye gusaba imbabazi, kuko ntabwo uzi ko uri bucye umeze, uri bwirirwe umeze. Ujye ugerageza gukora ikintu cyawe, wirinde kubangama, ubane neza n'abandi nkaho nyine uwo munsi ari ufite ku buzima bwawe. Bizagufasha gukomeza kwirinda mu bikorwa byawe bya buri munsi. Ndagushimira cyane wowe twabanye, nkwibutsa gukanda kuri subscribe, ugakanda no kuri like, ukajya muri comment ukatubwira wowe uko ubyumva. Ese kurengera kuri wowe ubyumva gute? Ese hari ingaruka zigeze bigutera warengereye ku kintu runaka? Ndetse ukibuka no gusharinga inshuti n'abavandimwe. Imana ibarinde. Ciao.